Tubatuke rero, tubatuke yo kumwe ngo barize, ngo bafite masters, ngo bafite za degree zose, ngo narize cyane. Ibyo ni akazi kawe, ibyo bigumane. Rero cyo ni umwuka w'Imana muri wowe. Niba nta mwuka w'Imana ufite, ntabwo uzavugana nawe, ntituzatindana kuko nta mwuka w'Imana ukurimo. Uri muremure, ubyibushye, ufite amafaranga, ibyo ntacyo bimaze. Agaciro muri wowe ni uburyo ugezeho wezwa. Agaciro ufite imbere y'Imana ni level ugezeho yo kwezwa imbere y'Imana. Mu yandi magambo, aho ugeze ukora ibintu, aho ugeze ubitunganya, aho urwego ugezeho ukora ibintu imbere y'amaso y'Imana ni urwego ugezeho wezwa. Urwego uriho wezwa rero imbere y'Imana ni ku gaciro ufite mu Mana. Agaciro kawe ni urwego ugezeho kwezwa. Si amafaranga, si amafaranga, si amashuri, si imodoka. Urwego ufite, agaciro ufite ni urwego rwo kwezwa ugezeho imbere y'Imana. Ni uburyo ukora ibintu, ni uburyo wumva ibintu, ni uburyo ubibona, ni uko ugenda Imana yakureba igaseka amwenyura. Ni ukuri Bana icyubahiro. Mwuka w'Imana udafite umwuka w'Imana, uhuru w'isi mu bisi, nta gaciro ufite, nta buzima. Ubuzima ni iki? Ni umwuka wera muri wowe. Niba ntawe uhari, jya kumushaka akwice kwambara, kuvuga neza, kugenda, kwitwararika. Niyo byanze, umwuka wera ntawe uhari. Ikimenyetso cy'uko umuntu akijijwe ni kudakora ibyaha. Kudakora ibyaha. Mbaye nanjye mbikora, nakabaye nkora ubusa. Mbaye n'ibirimo, nakabaye no kwica abantu. Ubu uri umugome, ubu uri umugome. Umuntu umukozi w'Imana ukora ibyaha ari umugome, aba ari umwicanyi, aba yaduye, aba ari mubi. Ntimukagendane. Umuntu utumvira Imana ntimukagendane. Umuntu utumvira Imana udakiranuka ntimugahagararane. Umuntu udakira ukuri muri we, udakiranuka, nta ngeso nziza agira, ntimukavugane, ntimugahagararane. Nta hantu uhuriye umwijima n'umucyo ntibibangikana. Umukiranutsi n'umukiranirwa nta mugabane. Urusengero rw'Imana n'urwa Bayali nta mipaka. Haleluya.